Komeza fresh sana mizere komeza neza umukurikira insengero mu Rwanda TV umunsi ku wundi muri mu bice bitandukanye tutugaruka mu kurenga itandukanye by'umwihariko ay'imyidagaduro uyu munsi rero ku munsi wo kuwa kane navuga ko ni umunsi rwose usa naho ari umunsi w'imanza aho navuga ngo abanyamakuru benshi cyane bibereye ku rukiko rwa kicukiro rw'ibanze rero cyumye nuko witwa Miss Muheto ndetse mfata kumuvuta bagomba kuba baburana bahageze rwose ku isambiri n'iminota mirongo itatu ibiri Miss Muheto rero nafata kumuvuta bagejejwe imbere y'ubutabera mu gitondo cyo kuri uwa mirongo itatu n'umwe kwakira no kugena kane Miss Nshuti Muheto Divine na Singabo Jean Bosco wo mu manyi nkafata kumuvuta bitabye urukiko rw'ibanze rwa kicukiro aho bagiye kuburana ku ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo fata kumavuta na Miss Muheto Divine bageze mu rukiko mu modoka imwe aho Miss Nshuti Muheto Divine yatawe muri yombi na polisi y'igihugu ishami ryo mu muhanda hagati ya tariki 18/2024 ukwakira 2024 nyuma yo gukorera impanuka mu karere ka Kicukiro Miss Muheto kandi yatawe muri yombi nyuma yo gukora impanuka nyamara yari atwaye yanyweye ibisindisha ndetse akanagerageza guhunga agiye kuburana ku ifunga n'ifungurwa rya gateganyo muri ibi rero byiyongereyo ko atari ubwa mbere yari akoze iki cyaha byatumye akorerwa dosiye ikirizwa ubushinjacyaha ndetse nabwo wageragera urukiko fata amavuta yatawe muri yombi kuwa 18 kuwa 24 urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha akurikiranyweho ibyaha birimo gukangisha gusebanya no kuza amahwemo hifashishijwe mudasobwa iperereza ry'ibanze ryagaragaje ko ibyaha akekwaho birimo gukoresha ibiyobyabwenge nk'urumogi aho bamupimye bagasanga afite igipimo cya 298 gukangisha gusebanya no kubuza amahwemo hifashishijwe mudasobwa bikekwa ko yabikoze mu bihe bitandukanye yifashishije imbuga nkoranyambaga cyakora ubwo bari mu iperereza habayeho kugenzura niba n'ibiyobyabwenge akoresha ibisubizo by'abahanga bigaragaza ko akoresha ikiyobyabwenge cy'urumogi ku kigero cyo hejuru cyane ibisubizo by'abahanga bigaragaza ko afite igipimo cya 198 mu gihe igipimo gisanzwe ari hagati ya 0 na 20 abahanga rero bakomeje bavuga bati ni ibintu bitoroshye na gatoya ariko reka umuntu wenda abiyavuge ko nyamuneka no kwitwararika no gukomeza kwitwararika cyane cyane ko ibi rwose byitwa amategeko y'u Rwanda ari clear cyane kuba yatambuye umuntu umuntu wese unyuranyije n'amategeko ikindi kandi nababwira ni uko mu minsi yashize ku munsi w'ejo nibwo hagaragaye cyangwa se hamenyekanye igihe abangaba bazaba baburanira cyane cyane ko byari byaraye bivuzwe ko bagombaga kuburana kuri uyu munsi wa none witwa rero Fatakumavuta ubundi yatawe muri yombi cyangwa se yarakurikiranyweho ibihe byaha kugira ngo wenda n'abantu batabizi cyangwa se bumvishe ino nkuru mbere ababe babasha kugenda bamenya kuri dosiye yafatwa mu butumwa ndashyikirijwe ubushinjacyaha akaba hashize icyumweru kimwe aho yashyikirijwe ubushinjacyaha tariki 24 z'ukwezi kwa 10 urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ribu nibwo rwamaze gushyikiriza ubushinjacyaha dosiye rwa Musengabo Jean Bosco wo mu manyi nkafatwa mu buta ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu itangazamakuru ryo mu Rwanda dosiye yafatwa mu buta kandi yashyikirijwe ubushinjacyaha kwa 23 kwakira 2024 nk'uko igihe yabihamirijwe n'umuvugizi wa RIB Dr. Mwanda Bitseri ati byo koko dosiye ya Singabo Jean Bosco ubinafata mu buta yashyikirijwe ubushinjacyaha iperereza ry'ibanze byagaragaje ko ibyaha akekwaho birimo gukoresha ibiyobyabwenge gukangisha gusebanya no kubuza amahwemo hifashishijwe mudasobwa ibi kandi akaba yarabikoze mu bihe bitandukanye hifashishijwe imbuga nkoranyambaga kuwa 18 kuwa 24 nibwo urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rwateye muri yombi bateka mu buta kuryamweho ibyaha birimo kwangisha gusebanya no kubuza amahwemo hifashishijwe mudasobwa ibi akaba yarabikoze mu bihe bitandukanye akoresheje imbuga nkoranyambaga n'ubundi nk'uko babivuga cyakora ubwo bari mu iperereza habayeho kugenzura niba n'ibiyobyabwenge akoresha na cyane cyane ko akenshi wasanga ibintu avuga benshi bibaza niba koko ari bo byivugisha dore ko yinjiraga muri filimi z'abandi bisa naho asesengura ibitasho bize ibintu bagiye bamwihana si ibyo gusa kandi kubera amaze iminsi ari muri warning cyangwa se akaba hari hashize igihe n'ubundi uyu nguyu witwa Fatakumavuta ahawe warning
y'ibyo yakoraga. Tugire nyuma yo kumuhaho n'ingiriba tugire kwenda ashobora kuzaba yisubiraho ariko niyagira icyo ahindura. Rero benshi baje kumenya ko uwitwa Fatakumavuta yaba yatawe muri yombi nyuma y'igihe abwirwa kugira ibyo akosora ariko nabivukure cyangwa se nabikosore. Icyo gihe rero byaje kwitwa Fatakumavuta afungwa byari ku itariki ya 18 nibwo yatawe muri yombi. Ndibitse yageze kivuga ku makuru y'uko Fatakumavuta yafunguye mu masaha make. Rero yarashe icyo gihe abantu benshi batangiye kujura bavuga ko Fatakumavuta yafunzwe ndetse bamwe batangira kumusabira. Ariko kandi hashize amasaha nari Fatakumavuta agiye kuri konti ya Instagram yandika ubutumwa bwateye benshi kwibaza nyuma y'uko asangije abantu operasiyo isobanura usesenguzi n'ubundi abantu bamumenyereyeho. Hari nabyo abantu bavuga bati nyamara izi operasiyo ni nazo zizamukoraho. Uyu musore rero akaba icyo gihe nyuma yo kwandika yaje kuba ahabwa muhoningi. Umusore wamaze kubaka izina mu busesenguzi yanditse agira ati reka mbasigire iyi operasiyo ishobora no kuba iya nyuma kuko hari ahantu ngiye kandi nshobora gutindayo. Ubona ko Fatakumavuta yasaga naho yarabizi rwose ku muntu ushobora gusesengura iby'uyu mugabo yanditse byumvikanaga ko aho ajya atazi neza niba ari bugaruke. Nyuma yo kubona rero ubutumwa twagerageje kuvugisha uyu musesenguzi ariko inshuro zose twamuhamagaye ntiyabashije kwitaba telefone ye ngendanwa. Ibyo rero benshi bakaba barakomeje kugenda babyibazaho ariko igisubizo kigasa naho kigenda kibura. Cyane cyane ko benshi bibazaga bati se koko uyu mugabo witwa Fatakumavuta nyuma y'igihe agenda ahurirwa cyangwa se nyuma y'igihe agenda abwirwa kugira ibyo akosora aho yaba yarabikosoye. Benshi rero akenshi bavuga bati rimwe na rimwe kuri uyu muntu afungwa navuga ngo yizize, ariko se kandi koko umuntu yizira gute igihe hari amategeko cyangwa se hari warning yagiye ahabwa ariko akagenda abirengaho? Ibyo rero byo nambabwiye turave ku rukiko ubwo wenda ibindi tukaba turibuze kugenda tubibakurikirana umunsi ku wundi cyangwa se mu masaha ari imbere ngo turibuze kuba tumenya imyanzuro y'ibyasohotse cyangwa se ibyavugiwe mu rukiko mo imbere. Ubundi ndaza kuba mpababereye kugira ngo mbashe kubakurikiranira amakuru yose uko arimoze kubagenda gatanu kuri gatanu. Twitwa Patrick Inside Rwanda TV niko twitwa. Hanyuma reka dusubire mu biganiro byacu bitaha amarimana wari nama.